imyaka ikabakaba icumi irashize irimbi rya remera rifunze kuko ryuzuye abaturiye iri rimbi bivuza ko ubutaka ryari ririho bwabyazwa umusaruro gushyingurwa byararangiye n'abantu barashaje imyaka ibaye myinshi baryemura bashyira nk'amazu bwashyira imiturire n'ibindi bikorwa byateza igihugu imbere washaka nk'izindi mbaraga yenda zo kuba umuntu yacukura yenda nk'icyobo kinini cyane umuntu yamara kwitaho imana bakaba bashyira muri selikeri bakaba bamumanurira muri cya cyobo ejo bakongera bagashyiraho indi niryo wakwitaho imana bakongera bagashyiraho indi byaba bitubutse gukoresha ubutaka abaturiye iri rya rusororo nabo bavuga ko ribangamiye imiturire yabo kandi ngo uko rigenda ryaguka ribangamira imikoreshereze y'ubutaka ubutaka twarabuhingaga bukadutugira umuryango ugasanga nta kibazo dufite ariko aho batangiye kuhashingurira ubutaka busa mbega ubona ko bwagabanutse igihe cy'imvura nanone amazi akamanukamo ari menshi agasatira nk'ingo zituye hepfo bino bintu by'ibisima bagenda bashyiraho urabona ko ni ibintu biramba ntago hazagera igihe ngo umuntu abe yahakorera igikorwa kuva mu bihumbi bibiri na cumi n'umwe iri rya ya rusororo ritangiye rimaze gushyingurwamo abasaga ibihumbi birindwi ubuyobozi bwa kampani konsitec ishinzwe ibikorwa by'iryo rimbi uvuga ko nubwo bafite ubutaka bunganana igitare icyenda gusa washakishijwe uburyo bwakoreshwa neza ariko imyumvire y'abashyingura nayo ibabera imbogamizi hari poroje twari twakoze ijyanye no gushyingura umuntu umwe hasi undi hejuru twe twanayishyize mu bikorwa dushyingura umuntu wa mbere twabyumvikanyeho n'umuryango wabitwemereye nyuma gatoya yo kumushyingura umuryango urisubira wanga ko dushyingura wa kabiri uwo muryango yuza kubitwemerera bigaragara ko aho twateganyaga gushyingura mu myaka icumi twari kubashyingura mu myaka makumyabiri gutwika nabyo abantu batugana bo mu ngeri zigenya zitandukanye nabo tuganira nabo ariko icyo nabonye cyo ni uko baduteye utwatsi impuguke mu bijyanye n'imitekerereze n'imyitwarire ya muntu akaba n'umwarimu muri kaminuza dr gisite nshimiyimana avuga ko kubera ko ibijyanye no gushyingura bijyana n'amikoro imyemerere kandi imico ikagenda ikwira ibijyanye no gutwika imibiri ngo bizashoboka birahenze birimo birahenda ariko ntabwo uzabwira umuntu ngo byanze bikunze mwese muzatwika imibiri kuko ni uburenganzira bwa muntu bwo guhitamo bitewe n’amikoro ye ikindi cya kabiri cyatuma umuntu ashobora gusaba ko kwemera ko atwikwa umuntu we atwikwa ni kuba utari hafi ye ikindi cya gatatu nyine usanga bituruka ku myemerere buriya umuhango wo gushyingura gutwika na bonyine waraturutse muri aziya imicirakura turagenda tuyisangira naho abanyamategeko bo basanga kuba iri tegeko rimaze imyaka irindwi ritowe rifite ingingo zimwe na zimwe zijyanye no gutwika imibiri y'abitabye imana zitarashyirwa mu bikorwa ngo leta igomba kubanza igakora ubukangurambaga mu baturage kugira ngo bumve inyungu zirimo kuko n'itegeko ryaratowe mu by'ukuri ntirishyirwa mu bikorwa hari byinshi leta iba ikireba byafasha abaturage kuko ntabwo byakorwa nta bikoresho bihari bikora ibyo nta hantu hagenwe akenshi bavuga ko ari ugutwika ivuba karijyana rivuba rifite ahantu rizashyirwa naho hakorerwa icyo gikorwa ndetse n'abantu bo gukora ibyo gikorwa bagahugurwa umujyi wa kigali uvuga ko nubwo abatuye muri uwo mujyi bagenda biyongera ku gishushanyo mbonera giherutse gushyirwa ahagaragara hari ibyo giteganya ku bijyanye no gushyingura igishushanyo mbonera cy'umujyi wa kigali kivuguruye cyateganyije hekutari ijana na mirongo inani zigenewe ahantu ho kuzashingurwa bingana na zeru n'ibice bitatu ku ijana by'ubuso bwose bw'umujyi wa kigali iyo hashize imyaka makumyabiri n'itanu aho ngaho hakongerana noneho hakaba hakoreshwa ubwo ku marimba yagiye yuzura iyo myaka nimara gushira ubwo noneho n'uwo tuzicara tukareba icyo twakoresha itegeko nimero cumi na rimwe akarongo kaberamye bibiri na cumi n'itatu ryo ku cumi n'umwe z'ukwa gatatu bibiri na cumi n'itatu rigena imitunganyirize n'imikoreshereze y'amarimbi mu ngingo zaryo za makumyabiri n'umunani makumyabiri n'icyenda na mirongo itatu n'imwe zisobanura ko gutwika imirambo ari uburyo bwo gushyingura bwemewe zikagaragaza n'ibisabwa kugira ngo umurambo utwikwe hanasobanurwamo kandi aho gutwikira umurambo uburyo bwo kuwutwika no gushyingura ivu byo ntibicamo mpaka televiziyo y'u rwanda i kigali